Rutahizamu w'Umunyamari, ubwo ungire mu ntuza undebere, bamwita Ibrahim Dumbia. Urumva ubwo wa Doumbouya. wundi bita Kefa bari bashatse. Kefa Tangara we ngo polisi yagezeyo. Ubu polisi yamaze kubisoza. Cyane, yarangije gahunda. Urumva ubwo ndebera uyu. Polisi yahise itangarira anatangaza. Ariko polisi muri ino minsi nayo imaze kumenyera akantu ko gutwara abakinnyi rero yifuje. Ibrahim Doumbia ko mbona bikomeye. W'Umunyamari. Abambwira ko yavutse 98, ubwo imyaka ni ingahe, Jori? 98. Imibare yanjye ko ari mikera. 28 se? 28. Ari n'umunani. Ni 7 ariko ni iyo. 8. Ni iyo ariko. Biterwa n'ukwezi avukiyemo. Ku muzamu. Eh? Ku muzamu. We ntabwo ari Ni umuzamu turiho. Twamaze kujya Twamaze rutahizamu. kugera kuri rutahizamu. Oya, uwo bita Dumbia Ibrahim. Biragoye. Urumva? Imyaka 28. 28. Iyo myaka ni ubundi njyewe nabona Niyo ya nyayo. Niyo rutahizamu imyaka ngo Aba ari kujya ngo 10 n'ingahe, ngo 25, ibyo ntaribi. Oya. Rutahizamu ugomba kuba ari hagati ya 25 na 30. Beni 30 yamaze kumubona. yose. Rutahizamu Njye mwiza mbona nyine uzi icyo gukora. byibuze. Ba rutahizamu, ibintu byo kurera abana ngo ba rutahizamu. None se kurera bari kubivamo? Ugomba kuba ufite uwo mwana uri aho ngaho, ariko rutahizamu ubwo uko wabigenza kose waba uri mu kurera, Barcelona irarera ikazana Lewandowski. Oh. Urumva? Ikanatekereza ko Barcelona Niba Lewandowski ikarera, agiye- igatekereza kuri Harry Kane. Warambwiye ko ari uwahe? Si Mali. Umunyamali se Dumbia? Ni Wari Umunyamali. kumpa ni umunye Cote d'Ivoire ngewe. Oya, murebe neza, arahari, barahari. Hari n'uwo bari buze guhaha ukina basikete. Ejo ndi kumushaka nanjye byarangoye, Dumbia. Byakubayeho? Byambayeho cyane. Ibrahim. Apu byapfuye, uwo bampaye ntabwo ari we. Bari no kumbwira ko ingu yari umu center back yataye. Nze nongere nigabe. Se, uzi ko nanasibye ntuzaza ahubwo? Reka Ukunda tubarazisiba. gusiba. Ibrahim Doumbia. Kandebe muhereze Ja Benjamin. Reka murebe rwose. Abakunzi ba Murero ubwo baze kuri YouTube Ko channel njye nari yacu. nanamubonye. Ubwo aje gusanga banyobeje abo bataramuhana. Umunyemari. Ubwo niyo myaka twavugaga. Yatsinze n'ibitego 17 wa muntu. Bya nyabyo se cyangwa ni bimwe byaba Njye ibyo nare Baba nibyo nabonye bataramu. nibyo nabonye kuri profile, urumva? Isoko rya Mali muri ino minsi muri shampiyona yacu naryo ryagezweho, ko ko Abanyamari baza mu Rwanda nabo Muri baba Mali abantu bagerageza. barahavumbuye ngo abakinnyi bagura ubusa. Hariya muri Mali ibintu bari Ese, noneho babyijyana. n'abarasa byose arabyishe. Kandi baba bazi umupira kuko baba bafite ishyaka ryo kwiyerekana. Harya Sidibe se Baba bashaka kuva iwabo. Bashaka kuhava. Sidibe se wakomoka? Ibrahim, reka nze kano kantu mbanze ngire mpite nza ndebe uwo bita Ibrahim Dumbia rwose. Nibuka yuko ejo hari n'akantu ashatse kumukoraho, birampombana, mpita njya mu zindi nshingano. Urumva nari nabonye yaratsinze cumi na bingahe rwose. Ni umwataka, aha. Nakabonye. Njyewe namaze Kamereze uwo namubonye bita cyane. Jabeni yatsinze ibitego 16. Olympique Diceria. Ubwo Benjamin arebe kuri Ese YouTube, muri groupe nagashyizemo. Urumva? Nareba arahita amubona. Ibyo byagoranye pe, simbabeshye, simbabeshye. Mari. Sinjyeho ngo mbabeshye. Ubwo se nari ndi kuvuga kandi nanagize, ahubwo niba ngo nari ndi bumukoreho kandi mbona nanagakoze. Agasaza no gusahurwa kabisa. Amafoto yamaze kugeraho. Ni uwo musore mubona, uyu musore Ibrahim Dumbia ari mu bakinnyi Murera iri gushaka, ni top scorer, urumva? Ubwo abantu bamurebe, barebe n'imibare ye kuri YouTube iriho, imibare y'uyu mugabo. Yabaye watsinze ibitego byinshi, atsinda 16. Akurikirwa n'uwo bita Ibrahim Traore watsinze 14. Zumana Simpala atsinda 11, abaye wa gatatu. Nshatse nagarukiriza aho ngaho. Abangaba anta babazi bose. Urumva uwo bita biganira ababazi abangaba. Abana nabo. Anta buriya- Akurikira Anta aba muri shampiyona Mali ya Mali buriya. cyane. Anta aba muri Mali nyirizina. Urumva. Okay, kuri 16 bye. Kuri 16 bye rwose ni uwo nguwo. Uwo ni umwe muri ba rutahizamu Murera ishaka. Undi ni wa muvandimwe twagarutseho bita Godwin Obaje. Obaji, ni Umunyanigeriya, ari muri batatu batsinze ibitego byinshi.